Ukurikiye Rugigana Kiyonga Official, ni ngewe ubiri inyuma, umusaza Rugigana Kiyonga. Uyu munsi rero ngiye kubagezaho umugani ugira uti: "Umusaza n'abuzukuru be." Umusaza yari afite abuzukuru batatu b'abasore. Abo bana ntibumvikane, ahubwo iteka bagahora batongana. Sekuru yabireba bikamubabaza cyane. Bukeye arababwira ati: "Bana banjye, mujye mubana neza, ntimugahore mupfa ubusa." Abasore bawe ntibabyiteho, bikomereza umwiryane wabo. Umunsi umwe umusaza amaze kubona ko kubabwiza ururimi ntacyo bimaze, yigira inama yo kubaha urugero. Niko kubihererana, nuko yenda inkoni eshatu, akurebera n'umurunga ukomeye cyane, maze arazihambiranya. Arangije arababwira ati: "Ntimurebe izi nkoni uko ari eshatu, mukabona n'ukuntu zihambiriye cyane? Umva ko muri abasore, mukaba mufite imbaraga nyinshi, mbarahiye ko nta n'umwe washobora kuzivuna." "Ah, twazivuna muze weviye, twazivuna abantu." Ubwo niko abasore bibwiraga bati: "Riri zembe riravuga iki sha? Twariye aritere, inkoni eshatu zatunanira." Icyo batazi, ba basore barisekera, barangije baramusubiza bati: "Uzi ko nta n'umwe uturusha imbaraga kuri uyu musozi? None ubwo busa nibwo bwatunaniye weviye we muzehe?" Rizembe sha, rizembe riba rizi ubwenge, ni nkanjye. Kandi abasore sha ni nka bya bisore byo kwa Ntuza ndaganisha, nabyo niko bimeze neza neza. Twagize ngo ni n'ikindi uduhamagariye. Yewe, gusaza ni ugusahurwa koko. Umusaza yaragize ati: "Akanwa k'umusaza karanuka ariko ntikabeshye." Umusaza ati: "Ngaho nimugerageze ndebe ak'ubwo busore bwanyu da." Umusaza nawe yari yiyizeye. Ba bahungu uko ari batatu bakuranwa za nkoni zihambiriye, bagerageza kuzivunisha amaboko birabananira, bashyira ku mavi bibi by'ubusa. Nuko umukambwe nkange Rugigana Kiyonga nawe uko yakabitegereje aboneraho, maze arabaseka cyane. Arangije arababwira ati: "Ntiduhanyije imbaraga, muruzi uko iminsi yangize, ariko kandi ibyo ntibyambuza gushobora kuvuna izi nkoni zabananiye muri abasore." Abahungu bariyamira cyane bati: "Yeee, mbega iri zembe ryiyemera we! Si ubu ngewe mwana, ngewe nterura ibiro 120 by'umufuka w'akawunga, none iri zembe ngo inkoni eshatu ryazivuna, nge zananiye? Mbese noneho uri mu maki sogoko? Uzi ko umaze gusaza koko? Ubona ko icyatunaniye ari wowe uri bugishobore, kandi uruzi ugeze mu zabukuru, umugongo uba waracitse muzehe. Have wikwirirwa wiyumya, ntiwabishobora rwose muzehe." Umusaza nawe ati: "Muraba mureba." Nuko umusaza agufatira za nkoni arazihambura, maze agafata imwe imwe akayikonyora, shyira ku ivi ngo konyo. Hanyuma abwira abuzukuru be ati: "Bana banjye, uko mumaze kubibona, kugira ngo nshobore kuvuna izi nkoni kandi ubwanyu zabananiye, nabanje kuzihambura, kuko zikiri hamwe zari zikomeye. Namwe rero nimutandukana, umwe akaba ukwe undi ukwe, Mugahora muryana, abanzi banyu bazaboneraho maze babagirire nabi. Naho nimwibumbira hamwe, mbese mukumvikana, mukaba abavandimwe nyabo, ntawe uzabatinyuka. Ahubwo rubanda bazajya babareba babatinye, maze babubahire icyo. Ba buzukuru bamaze kubyumva, bigira inama yo kwiyunga, amahane ashiriraho. Mwegeraga make se musaza? Umusaza nka Rugigana Kiyonga sha ararenze, bafite inama zikaze cyane. Iyo mutarekeraho kwiyunga se ngo murebe, amahane ashiriraho, ndetse n'ubabonye ugasanga abubashye kandi yifuza kubigana. Niyo mpamvu nyine bavuga ngo ababiri bishe umwe. Bakunzi ba Rugigana Kiyonga Official rero, nimugire amahoro, mujye mukomeza gukurikira ibiganiro tubagezaho, imigani, imyandiko, imigani miremire n'imigani migufi. Mugubwe neza, mukore subscribe, mukore share, like ndetse na comment, kugira ngo ibyo tubagezaho bijye bibageraho muri aba mbere, mutagombye kujya mu mashakiro. Ariko ngo imigani myiza ngo twayikura hehe? Ariko ngo imigani migufi ya kera ngo twayikura hehe? Ngo ariko se gusa imigani migufi buriya isobanura iki? Wowe jya kuri Rugigana Kiyonga Official, umugani mugufi ushaka n'ibisobanuro byawo uzawuhasanga. Mugire amahoro.